kwa Musabyimana Cyeri mu episkopi wa AR Diocese Kigeme kuva ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa mbere 2018. AR Diocese Kigeme ni diocese uyu munsi ifite amaparuwasi 70 n'amakarisa agera muri 330 n'abapastoro bari mu murimo bagera muri 82, hanyuma hakaba n'abandi bakora indi mirimo itandukanye batari mu maparuwasi. Murakoze. Seze yavutse mu kwa 11 ku gihumbi kimwe 1992 ivuye kuri diocese ya Butare. Icyo gihe diocese ya Butare yari ingari ingana n'igice cy'amajyepfo ya province yose, province y'amajyepfo. Ni ukuvuga ngo icyo gihe diocese Kigeme yavutse hamwe na diocese ya Shyogwe ndetse na diocese ya Cyangugu. Kuva icyo gihe rero diocese ya Kigeme kuva 1992 yagize abepiskopi babiri ndetse hari n'umwepiskopi wari wungirije. Umwepiskopi wa mbere yari afite n'undi umwungirije, hanyuma umwepiskopi wa kabiri nawe akora kugeza kuri ziriya tariki nanjye ninjiriyemo, hanyuma ubwo muri make ni umwepiskopi wa gatatu wa diocese kuva yatangira. Uru wa gatatu kuva diocese yatangira. Igituma turi kuganira namwe ahanini ni uko hamaze iminsi yavutse diocese ya Nyaruguru, nayo wagira icyo uyitubwiraho. Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo diocese Kigeme kuva icyo gihe 1992 dushimira Imana cyane ko yagiye igira abepiskopi beza bakoze umurimo w'ivugabutumwa mu cyahoze ari Prefecture Gikongoro, umurimo ukagenda waguka, imirimo ikaguka, ariko amaparuwasi cyane cyane agenda avuka aba menshi, ku buryo jyewe ninjiyemo muri kuri 13 z'ukwa mbere 2018 dufite amaparuwasi 59. Hanyuma natwe aho tumaze ubungubu imyaka igera kuri 4 hiyongereho paruwasi 11. Rero uyu munsi dufite paruwasi 70. Hanyuma ariko kubera ko diocese Kigeme iri mu gice cy'imisozi miremire n'icyaro, ariko icyo cyaro kikaba kiri mu misozi, bituma rero diocese Kigeme uyu munsi aho ifite icyicaro iri mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Gasaka mu kagari ka Kigeme, noneho tukaba nyine dukorera diocese ubwayo ikorera uyu munsi ikorera mu karere ka Nyamagabe mu mirenge yose, mu karere ka Nyaruguru mu mirenge 9, hanyuma mu karere ka Huye imirenge 3, mu karere ka Nyanza umurenge 1. Hanyuma birumvikana ko uko umurimo wagiye waguka ni nako abakristo bagendaga babona ko kugera ku cyicaro cya diocese ari kure, cyane cyane nk'abava muri iki gice cya Nyaruguru. Urumva tugira n'amaparuwasi agera mu murenge wa Busanze cyangwa Ruheru n'andi maparuwasi ari mu mirenge ya Kivu. Noneho rero abakristo uko bakoraga urugendo baza ino kuri diocese bikabatera kumva bananirwa, hanyuma batangira icyifuzo cy'uko bikunze sinode ya diocese yazakira icyifuzo cyabo cy'uko hazatangizwa diocese nshya yo mu gice cya Nyaruguru aho dukorera. Ni ukuvuga rero ngo kuva icyo gihe muri
bibiri na cumi n'umunani n'icyifuzo cyashyizwe ku mugaragaro cy'abakristo ariko ubundi byari byaratangiranye n'umwepiskopi wagiye mu kiruhuko cy'izabukuru muri 2017 icyifuzo cyari gihari cy'uko hakwiriye kuvuka diyosezi ubwo rero muri make impamvu iyo diyosezi ku bakristo bo bakoraga urugendo baza rurerure baza ku cyicaro baza mu nama zitandukanye baza bakeneye serivisi zitandukanye biba ngombwa rero ko icyifuzo gishyirwa muri sinode sinode iracyakira imaze kucyakira nibwo habayeho kwitegura nyine urumva gutegura diyoseze ntabwo ari ibintu byoroshye twabaraga icyo gihe amaparuwasi agera muri cumi na tandatu ariko uyu ngubu dufite amaparuwasi 17 muri icyo gice hanyuma ayo maparuwasi niyo yari ahari ariko mu kwitegura hagombaga gutunganya iby'insengero kwagura ubutaka bw'itorero kugira n'ibindi bigo bitandukanye bishamikiye ku itorero kugira ngo nyine igihe nikigera tuzatangize koko diyoseze ifite n'ibikorwa iheraho ariko muri rusange sinode imaze kubyiga yanzuriye umwepiskopi mukuru hanyuma umwepiskopi mukuru nawe yagombaga kubishyira mu nama y'abepiskopi ndetse na sinode y'itorero anglikane ry'u Rwanda nayo irabyakira ubwo rero muri rusange inzego zose zabaye icyifuzo cy'abakristo cyaciyemo kandi inzego nkuru z'itorero ziracyakira ziracyemeza niyo mpamvu kuva zimaze kubyemeza diyosezi yemewe iri mu gutegurwa iratangizwa ku mugaragaro icyo gihe inama nkuru zimaze kubyemeza zashyizeho ko diyosezi izatangizwa ku mugaragaro ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 8 2022 ni ukuvuga rero ngo hagombaga no gukorwa n'ibindi kuvuga ngo hagombaga gutegurwa amatora yo kugira ngo tuzabone abakandida ubundi sinode ya diyosezi itora abakandida babiri abo bakandida babiri mu bapastoro bakuze bujuje ibyangombwa nk'uko kanoni z'itorero zibivuga noneho mu bakandida babiri yo sinode itora ni ukuvuga ngo muri rusange hategurwa amatora hagombaga kuboneka abakandida nibura bane sinode itoramo babiri ukwezi kwa gatatu rero ku mwaka byarabaye sinode itora abakandida babiri abo bakandida babiri bagombaga gushyikiriza umwepiskopi mukuru n'akabashyikiriza inama y'abepiskopi ubundi umwepiskopi atorwa n'abepiskopi ni ukuvuga rero ngo abo bakandida babiri bageze mu nama y'abepiskopi abepiskopi twatoyemo umwe uyu munsi tukaba rero tunafite umwepiskopi watowe ari we Habifura Vesa ari na uzimikwa cyangwa uzarobanurwa akanicazwa mu ntebe y'iyo diyoseze kuri iriya tariki ya 28 z'ukwa 8 ari naho diyoseze izatangizwa ku mugaragaro ubu ni ukuvuga ngo iri mu magambo iri mu nyandiko ariko ntirabaho ntiratangizwa ku mugaragaro irahari mu myanzuro mu mpapuro no mu bitekerezo irimo ariko icyo gihe ho izahabwa umwepiskopi imaze guhabwa umwepiskopi akarobanurwa akicazwa mu ntebe yayo agahabwa inkoni y'ubushumba ubwo diyoseze ibivutse nyine igatangira igakora ubu rero muri rusange nyuma y'ibyo tumaze kubona umwepiskopi watowe ibindi bikorwa turi kwitegura byari bikenewe cyane by'ibanze ntabwo bivuga ngo ubundi diyoseze mu by'ukuri mu itorero ryacu tuyifata nk'ivugabutumwa ni ukwaguka kw'ivugabutumwa ni ukwaguka k'umurimo w'imana niyo mpamvu rero twakomeje kubwiriza ubutumwa bwiza twakomeje kwegera
abakristo muri kiriya gice kubera icyifuzo cyabo ubwo rero muri make diyoseze ivutse ije gukemura icyo kibazo cy'abakristo bakoraga urugendo baza ku cyicaro cya diyoseze kigembe no kuba nanone abakristo bagomba kwegerwa ubwo muri make tukegereza ubuyobozi abayoborwa kugira ngo serivisi zose bakenera bazibone hafi kandi babone batangire nabo n'umurimo waguka abana mu muryango bose bagerweho n'ubutumwa bwiza bahinduke hanyuma twese dufatanyize hamwe kubaka igihugu cyacu no kubaka itorero ry'Imana turimo numva aribwo butumwa nabaha muri iki gihe murakoze intego ya gatatu mu kuvukisha mu kutangiza diyoseze ni ivuga butumwa kwaguka k'umurimo w'Imana kuko hari ahantu henshi muri kiriya gice cya Nyaruguru itorero Anglikane y'u Rwanda ridafite amakanisa ridafite amaparuwasi bivuga rero ngo ni iyo ntumbero yo kwaguka k'umurimo w'Imana nitangira azatangira gutangiza kuvuna no gutangiza amakanisa gutangiza amaparuwasi kubyara amaparuwasi noneho diyoseze yaguke muri ubwo buryo bivuga rero mu by'ukuri ko ni iyo ntumbero izo ibyo bice bitatu bigize iyo ntumbero yo gutangiza iyo diyoseze bivuga rero ngo mu by'ukuri icyicaro cya diyoseze uyu munsi aho inama zabyemeje kizaba kiri kibeho mu mudugudu wa Viro mu kagari ka Gakoma mu murenge wa Kibeho aho rero niho umwepiskopi azaba atuye turi gutegura icumbi rye ni naho turi gutegura ofisi ye ni naho hazaba hari na paruwasi ya Kibeho yacu ni naho hari urusengero nyine agomba gukoresha nubwo nizo zindi zose 17 ziri mu gice azaba afite ariko tukanashima n'Imana cyane kuko inama zibishinzwe zanemeje ko amaparuwasi atatu ari muri diyoseze ya Butare nayo azaza mu gutangiza iyo diyoseze ya Nyaruguru amaparuwasi ya Mpanda Banga na Gasha ayo nayo aziyongera kuri yandi 17 hanyuma nayo abe mu by'ukuri bahagurukiye rimwe mu gushyigikira diyoseze itangiye kugira ngo bakore umurimo w'ivugabutumwa muri make buriya izatangirana n'amaparuwasi 20 ndetse n'ububwiriza bumwe ni ukuvuga ngo ububwiriza nabwo buri hejuru y'ikanisa ububwiriza buba bugizwe n'amakanisa 3 cyangwa 4 ariko baburerwamo paruwasi babwitegura kubyara paruwasi muri make ni uko biteye kandi turashimira Imana aho bigeze turashimira Imana kubw'abakristo wa diyoseze kigeme kuko kugeza uyu munsi ubushobozi bwose buri gukoreshwa nibo bari kwishakamo ubushobozi bwo gutuma ibyo bikorwa navuze turi kubasha kubikora aha ikibazo umuntu ahita yibaza abakristo cyangwa se bamwe mu bayobozi b'amatorero baravuga ngo mutwegereze natwe diyoseze muyitwegereze mumaze kubikora babyakiriye bate reaction yawe yari irihe bagaragaraga bate muri rusange mu by'ukuri navuga ngo twarabitangiye ariko ntibirarangira kuko diyoseze ntibarayibona ariko hari nka 80% yuko diyoseze yamaze kuboneka kuko n'umwepiskopi watowe yarabonetse na diyoseze yaremejwe naho izabiri haremejwe ubu rero muri make bose bafite ibyishimo n'umunezero byo kubona ubuyobozi bwa diyoseze bubegereye kandi bakumva biteguye ndetse bafite n'imbaraga zo gukora kugira ngo bateze imbere umurimo w'Imana muri kiriya gice hari abandi bantu bajya bagira igitekerezo bakavuga ngo natwe muzadufashe mudufungure diyoseze muyitwegereze ese ababa bahari hano mu majyepfo mu karere ka Nyamagabe intumbero ari uko wenda havuka amadiyoseze menshi cyane ahubwo ni no kwitegura gutegura iryo vugabutumwa kugira ngo abantu kuko babanze bakure ubwo byibuze niba itorero ryaremeje iyo ngiyo
turagomba kwitangiza tukayifasha ikarerwa igakura hanyuma nayo ikaguka ubwo n'izindi diyosezi cyangwa n'ibindi bice bishobora kureba babona barakuze kuko kandi bakeneye kurushaho gukora ivugabutumwa ryegereye abakristo nabo babitekereza ariko kugeza uyu munsi nta bandi baratanga baravuga ngo dukeneye diyosezi natwe ntekereza ko igice kizaba gisigaye ubwo diyosezi kigiye bizaba bisigaranye gukorera mu karere ka Nyamagabe nahuye muri ya mirenge ine na Nyanza mu murenge umwe kandi ntekereza ko hazaba harushijeho kwegerana nubwo atari cyane nanone n'ubundi nka paruwasi iri kure muri icyo gice n'ubundi kugera ku cyicaro bakoresha nk'amasaha nk'atatu ariko n'ubundi gukomeza gukora umurimo w'ivugabutumwa no kwaguka ubwo kugira ngo umurimo ukure nyine neza nta kibazo tugana ku musozo kuri iki ngiki ni iki wenda nk'umwe mu bantu bakuru ufite nk'inama cyangwa se icyo wasaba umwepiskopi mushyashya wa Nyaruguru ni iki wamubwira ni iki wamusaba n'ubwo butumwa wamuha cyangwa se mwamugenewe nyuma y'uko uyu mwanya uhawe murakoze cyane gira ngo icya mbere ni ukumubwira ko dushimira Imana ko Imana yaduhaye yamuhisemo kamutora hanyuma akaba yiteguye nyine kurwanirwa no guhabwa izo nshingano zo kuyobora diyoseze gukorana n'abapastori muri kiriya gice no kwagura umurimo w'ivugabutumwa hanyuma rero inama nyine ni uko dukomeza kumva ko uyu murimo ni umurimo w'umuhamagaro ni umurimo dukwiriye gukora twishingikirije ku Mana ni umurimo dukwiriye gukora twumva ijwi ry'Imana ni umurimo dukwiriye gukora tuyobowe nayo kugira ngo kuko mu by'ukuri ibyo ishaka biba ari byo bikorwa ibyo igambirira mu murimo wayo biba ari byo bikorwa hanyuma haboneke n'ubundi buryo bw'ibikorwa bitandukanye byo gushyigikira umurimo w'Imana inama rero ni iyo hanyuma ikindi nk'abakozi b'Imana navuga ngo gutorerwa ku umwepiskopi ni ishema ni ibyishimo ndetse ni mu bundi buryo navuga ngo ni ukuzamurwa mu ntera ariko ku rundi ruhande ni umurimo ni inshingano ntabwo ari icyubahiro gusa ntabwo ari gushyira kuzamurwa mu ntera gusa ahubwo ni inshingano izi nshingano rero ntabwo tuzikora ku bwacu turagomba kuzikora tuyobowe n'Imana yadutoranije ngo ari icyo navuga ibimutegereje ni byinshi nibyo natwe bidutegereje ariko tugomba gukorana n'Imana kandi Imana ikaba ariyo izadushoboza ntakindi murakoze ahubwo uwatowe yarafite yara admin wa hano yarasanzwe akora mu bitaro bya Kigeme ahagarariye umwepiskopi muri mu bitaro ariko akaba ashinzwe n'imirimo igendanye n'iyobokamana gusengesha gusura abarwayi kubabwira ijambo ry'Imana kubakorera amateraniro hanyuma no gukorana n'ubuyobozi bw'ibitaro ndetse no gukurikirana imikorere n'imicungire y'ibitaro muri make iyo niyo mirimo yari afite no kugeza n'uyu munsi niyo ari gukora kuzageza kiriya tariki zo mu kwa munani agiye mu nshingano zo kuyobora diyosezi murakoze cyane kereka niba hari ubundi butumwa wenda mwamufite mwagenera abakristo mu itorero rya Angilikani mu Rwanda n'abakristo bose bizera Yesu umwami n'umukiza okay murakoze cyane ubutumwa muri rusange ni ubwo gukomeza kuvuga ngo turushaho kwegera Imana turushaho gusengana umwete kandi dukorana umwete dutera imbere mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'ibikorwa kandi turusheho gukunda Imana twere imbuto zikwiriye abana b'Imana hanyuma tukomeze gukora umurimo w'ivugabutumwa tubwiriza ubutumwa hirya no hino ariko cyane cyane dushyira imbaraga mu muryango kuko uyu munsi umuryango ufite ibibazo
dukeneye rero ko tumanuka tukagera mu miryango tukabasengera tukabwiriza ubutumwa bwiza tukabigisha kugira ngo abagabo abana mu muryango bose bagerweho n'ubutumwa bwiza bahinduke hanyuma twese dufatanyeze hamwe kubaka igihugu cyacu no kubaka itorero ry'Imana turimo numva ari bwo butumwa nabaha muri iki gihe murakoze.